Gusa uratwite, Imana ishimwe, nzaguhemba. Ubwo ngo nagize nte? Wanteye inda. Ubwo si ikiremba giteraga iyi? Buriya ayo mazi wanyweye niyo yaguteye inda. Uzi ko no kugira papa abyare, ambyare njyewe, bamukuyemo inanga, baramubobina kugira mvuke. Ariko aho ngo iki gihe mwabaye muti kuki muteye gutyo? Byagenze bite ubundi? Mu bitaro barambwe nzabyara mfite imyaka 50. Se chéri, ko mbona umuhobera utabishaka? Uzi gute ngo uhobeye ntabishaka? Ubundi izi saha nkuye mu rugo, ubu nshaka iyi. Siko numva ubigizeho ikibazo. Kuguhobera ni ikibazo? Ngewe nkwamagana ngo nkubwire ikintu kandi cyiza. Ikintu cyiza? Ah, narakubwiye uzankiza. Nari maze iminsi mu bushomeri, wabona ugiye kunkiza, kimbwiye. Oya chéri, ntabwo ni byiza, ariko ntabwo ari byiza cyane. Rero twakoze se, ntuzi umusaruro wavuyemo? Ngo bya bindi bikize ahubwo ndi cyangwa cyane bya bijumba by'iwanyu ku rugo uri kunyereka inda byayibyimbishe nyoka ku mubya tugaburire gakeya, ukagaburira ukabyimba cyane. Oya, ntabwo ari ibiryo ariko. None se ubwo niba atari ibiryo ni amazi, cyangwa bakuroze urwaye ubushwima? Ntabwo ndoze, nta nubwo mpaze, ahubwo wanteye inda. Ubwo ngo nagize nte? Wanteye inda. Ubwo si ikiremba giteraga iyi? Ikiremba se, ikiremba kireguka muri buriya buryo n'ukuntu wanyihagije ukanywesha amazi? Ariko chéri, ibintu byo kwahagiza no kugira umwana mu nda, ibyo bihuriye he? Buriya ayo mazi wanyweye niyo yaguteye inda. Ariko noneho akaga karongora indushyi, ari amazi nanywaga niho wari wazishyize. Ariko ubundi ikintu kinyemeza ko utwite ni iki? Imihango yarahagaze. Mihango si n'iy'ubukwe, niyo gushinga umuhango. Numva ari kuva mu muhango wo gushingura. Uzi ko no kugira papa abyare, ambyare njyewe, bamukuyemo inanga, baramubobina kugira mvuke. Ariko aho ngo iki gihe mwabaye muti kuki muteye gutyo? Byagenze bite ubundi? Oya, ubu abakobwa b'iki gihe mwarasaze. Aka kanya mu iki gitondo duhuye uramfashe ngo naguteye inda, ntaho tuziranye, keretse niba twaraniganye ukiri mutoya. N'ubu n'undi turahura araye iryo arambwira namuteye inda. Kanyumvira aho mubera ibigoryi, ni ubwa mbere duhuye. Ariko ubundi bakwitana, ubu uramfashe ngo ugiye kumfata ngo nshinjine. Ku bitaro barambwe nzabyara mfite imyaka 50. Ariko abasore b'iki gihe mwabaye muti ubu ngubu uranyihakanye ko? Ariko abakobwa b'iki gihe mwabaye muti muzajya muragenda mwandarika ubwo busa bwanyu, muhure n'abasinzi bajabate, muhure n'abasore beza bafite amafaranga ngo tuzibashireho. Mbiswama wayobye ngaho ngaho mundebe. Soso, wabimubwiye? Ibiki se ambwira? Ubu nawe agiye kumbwira ngo naguteye. Soso, wabimubwiye ko utwite? Nabimubwiye, ariko yabyihakanye. Gusa uratwite, Imana ishimwe, nzaguhemba. Ariko abahungu b'iki gihe mwabaye muti muzamutera abantu inda ari murayiza mubihakane. None se abakobwa b'iki gihe bo babaye bate? Baje baragenda baranyanyagiza ibyo bintu byabo, baze ku bantu b'abanyamahoro ngo babateye inda. Buriya bumva bameze bate? Rero reka nkubwire mama, niba uri na mwene nyina ntambizi, reka tumugire inama, kuko abahungu bo mu iki gihe ni babi, ayikuremo. Umwana wanjye ngiye mukuremo? Akabwo nje iyo ni inama nari nkugiriye, ubwo se azamugaburire. Reka nkubwire Soso, uyu muhu reka nkubwire Soso, iwawe ntuhazi? Ndahazi. Reka nkubwire, tujye kubibwira iwabo. Aramutse muzehe. Umusaza ni skomati yatacamin rakedamin mafi yatazamusamimvu mafi yabanedini mafi yatatsanguzi awemerwa mbuzi. Kose muzehe, wamfashije ukanyumva ko? Ndabura mani zirenga uri kundenga izo, ubundi izi wudu uzinazemo gute? Muzehe rwose, njyewe umuhungu wanyu yanteye. Nyumvira se, umuhungu wanjye atera inda? Erega ni umuhungu wawe Kanyamanza wanteye. Kanyamanza, Kanyamanza ni kuki noneho Kanyamanza? Buriya nagaruke. Umwana wanjye kumura mukuru umutima habaye ikimana. Erega muzehe, nuko azi ibyo yakoze. Kanyamanza, garuka hano, ndabura uburyo wagiye ucukacukura. Ashaka umuntu wiyereka habaye iki? Papa, wabonye umushyitsi. Ko si umushyitsi? Uri kubona ndi umushyitsi? Wa munsi tuza ntukangeza hano ku gipangu nkwerekeza, wari uzi ko iwanyu ntazahamenya. Umva gipeti, ndabura uburyo watikuranye n'iyi ndege. Ega papa, nje ntabwo ntikuranaga. None ziko ntari ihene cyangwa intama cyangwa imbogo, nibwo natikurana gute? Hajya wa ndege wowe, wari uri kumundengeza, undengezaho ibiki? Umuhungu wanjye kunzi ko atajya abyara. Waramutikura. Ariko vieux, nawe usigaye uri tête vide, man. Ubu sigiye nahoze ndakubwirira ngo ntanzi gutikurana, nta DNA ntawumvishije. Toki nabyaye idage kuko kuko ntabwo uri gushona ibintu bya ivi na ivi n'uyu wakoze ni ibiki? Erega nagusubize, muze. Ako vieux, igihe wamubwiriye ko ntabyaraga ntayumvishije. Erega muze, ni kuri iki gipangu yanikuriye, cyari azi ko nabyiba. Yakugitse ku gipangu? Ii. Ikibazo cyanjye cyabaye ikigabo. Mungu wanjye, ndakugurira inyanga waramusundishe ari yewe. Ngo vieux, naramukebuye, najyaga ndamufata nkamuhindukiza iburyo, ibumoso. Vieux, byari biryoshye, ariko nanda namuteye. Ntabwo wamuteye, wagiswita nawe nanzi ko amucokoye ikagera cyo kuzana umwana akaza muri gang. Ariko muze, iyo nda niye. None si muze nyemere? Bifite ko igipeti cyanjye kidatera inda, shaka umunya kumunyenyesura. Mwana ntago ari uwanjye. Wabyumvise ko umwana ataguteye inda, tukabona urenga hariya ku gipangu. Iki gisaza nahise narayiteye. Tukasha umuhungu wanjye. Shatse si uzi ibintu bimbayeho? Uzi papa we ni umunywa urumogi, ni umusinzi, none ni umunyamahane ku rwego rwo hejuru, nta n'umwe ageze anyumva n'umunota n'umwe. Subira urebe mama we, ababyeyi ba mama bumva ibintu. Sawa, reka njye kumureba. Umuntu aguye munsi utazi kuzamuvumbura, wamara kumuvumbura. Wa gisaza, nshaka umubyeyi w'aha ngaha. Sindi umubyeyi. Nshaka umugore wawe. Hey, none ndagaswingenge ugiye kwiyunguza nakubise. Mama Kanyamanza. Wowe wumva none indege ibintu iri kundengezaho hano, ndagaswingenge. Why are you running? Why are you running? Wallahi, wallahi barakwishe, wagiswita nawe. Wagiye guterereza. Mama Kanyamanza. None se wa mushenzi wa mukaritasi? Ndagaswingenge. Iyi jini igiye kunsimbuza se? Mama Kanyamanza, ndagaswingenge dore igikazana kirabure. Salama nyasha, iyi Babiloni mana yavuye. Taburi kenke, ndagaswingenge. None se ugiye kunsimbura se? Bimeze gute? Mama Kanyamanzo, igihe nakorewe ntabwo uri kubyumva, iyi mbogenge. Ni umuhungu wacu Kanyamanzo. Nushura shona. Testing. Ibanyasha. Ndagaswingenge. Cya cyana kimaze gukura. Kirajegera. Bya byose yarabikoze. Mama nyine. Ariko ibyana by'iki gihe, kuki mutagira umuco? Njyewe ndi nyoko, narakubyaye, njye simbyara abakobwa. Mama Kanyamanzo, ndashaka kurabura agasweke. Ntabwo mvushika imboga Kanyamanza. Yishombye. Kazamo ibintu byinshi. Ubu se aka kantu urabona byibura kandusha ubwiza? Nisenya Kanyamanza kujombe. Ibyo reka tubyihorere. Umva se, ya ndirimbo ngiye kujyana muri stu urakiyayibuka? Nkubitira agapira ahubwo. Vayibo wacu. Ku muhanda hari abana birirwa bagenda bazerera, kandi ngo batewe inda na bari abakobwa tutazi, ngo none bagiye kubata muri tuwarete. Ese turabigenza dute? Umva umuzigo wanjye gacirize. Nicyo gituma aho niho nshaka kuguma. Reka twibyinire sha, ubuzima nibyo nshaka gusa. Ako se mwa babyeyi mwe, ibyo mwabaye mubiretse mukabanza mukanya. Umva waninjawe, nakumvishe. Uragure. Winkura muri mudu. Nabwo. Umwana wacu ntabwo abyara, genda. Niyanure. Sha sisi, tujyana nzamwirerera.